Nafunzwe mbasha kureba neza none ubu narahumye. Aya ni amagambo ya Dr Kayumba Christopher, umushakashatsi akaba n'umunyapolitike, amagambo yatangaje urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro ubwo yasobanuraga ibibazo yahuye nabyo muri kasho n'uburyo ananizwa mu gutegura urubanza rwe. Mu kuvuga aya magambo, Dr Kayumba ntiyavuze ko yahumye burundu, ariko ari ku rwego rwo kuba atoroheye no gusoma ndetse na dosiye bikaba bitamworoheye kubasha kunyuzamo amaso. Ibi urukiko rukaba rwaranzuye ko agomba kuyisomerwa n'umwunganizi mu mategeko ariwe avoka Seif Ntirenganya. Dr Kayumba we yasabye ko yafungurwa akabona ari hanze kugira ngo abashe kwivuza bwa burwayi busanzwe bwaba n'ubu bw'amaso, dore ko na muganga yaramubwiye ko agomba kwitabwaho mu buryo bwihariye. None tariki ya 5 Ukwakira umwaka wa 2021 nibwo Kayumba Christopher amenyeshwa icyemezo cy'urukiko kwifunga n'ifungwa ry'agateganyo nyuma yaho arwitabiye akagaragaza imbogamizi enye zimubuza gutegura neza urubanza no kuruburana mu bwisanzure. Ariko izo nzitizi urukiko rukaba rwaraziteye urwatsi. Dr Kayumba Christopher kandi yagaragaje kuburabuzwa n'inzego zose zakamufashije, ahereye kuri polisi by'umwihariko agashyira mu majwi y'abapolisi bafungiye, ariko nanone cyane umuyobozi wa polisi muri Kicukiro DPC wa Kicukiro. Dr Kayumba Christopher akagaragaza kandi kubangamirwa no kunanizwa na RIB, ubushinjacyaha n'inkiko. Ibi byose yabitangarije urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro. Hari ku itariki ya 28 ubwo yaburanaga ifungwa n'ifungwa ry'agateganyo, Dr Kayumba Christopher akaba yagaragaje ubufatanye n'ubwuzuzanye bw'inzego zose yanyuzemo kuva gifatwa, akavuga ko hari igisa no kubuza umugambi mu kumuburabuza no kumwe mu butabera. Iburanisha ryagombaga kuba isaa 3 za mu gitondo ryatangiye saa 9 zirenga iminota mike rimara amasaha akaba 3. Umucamanza agiye ijambo Dr Kayumba Christopher akaba yatangaje ko afite inzitizi enye yifuza kuzasuzumwa mbere y'uko iburanisha rikomeza. Izo nzitizi Dr Kayumba Christopher yavuze ko n'ubushize yari yazigarutseho, ariko ubushize yaravuze ebyiri, ndavuga mu iburanisha rya mbere. Imwe yari yuko arwaye kandi bikomeye, akaba yaravuye mu bitaro adakiza ahubwo ajyanywe kuburana. Yongeraho ko muganga amwandikiye ko urwaye rwe rugomba gukurikiranwa mu buryo budasanzwe. Kayumba ariko akaba yaragaragaje urukiko ko ngo nyamara byarangiriye aho, ntabwo yigeze abasha kongera gukorana n'umuganga. Inzitizi ya kabiri Dr Kayumba Christopher yavuze nayo yayikomeje ubushize, ikaba yari yuko yahawe dosiye umunsi urubanza rwari bubeho ntabashe kuyisoma, ariko noneho kuri inshuro ya kabiri bwo akaba yaravuze ko nubwo yahawe dosiye atigeze abasha none kuyisoma, kuko uretse no kuba afite icyo kibazo cy'amaso cyo kuba atabasha kubona neza, hiyongeyeho no kuba kuva urukiko rwemeza ko ahisoma birambuye ahafungiye polisi yarayimwatse, bituma atabasha kumenya ikirimo. Inzitizi ya gatatu yarazamuriye Dr Kayumba Christopher ni uko amategeko yemerera uregwa kuvugana n'umwunganizi we mu mutuzo n'ubwisanzure, ariko ngo igihe cyose avugana na avoka we haba hahagaze abapolisi n'abandi bantu bambaye imyenda ya gisivile. Kayumba ati aba bo bambaye civile sinzi abari bo, sinzi icyo bashinzwe, sinamenya n'ikibagenza. Yasabaga ko yajya aganira n'umwunganizi we ntawe umuteye icyugazi, nta n'abamuhagaze hejuru, kuko bimubuza ubwisanzure. Dr Kayumba kandi yaraza mu inzitizi ya kane yo kuvuga ko itegeko nshinga ryo rutani mu Rwanda ryemerera ababuranyi ko bubanganya uburenganzira, ariko agatungurwa cyane no kuba atemerewe gufata ikaramu, atemerewe no gukora ku rupapuro, ngo nibyo abwira urukiko bimusaba ko mu kubitegura abifata mu mutwe. Ati bimbibona nko kutanganya uburenganzira kw'ababuranyi mu gihe ubushinjacyaha bwo bufite ibikoresho byose bwifashisha butegura urubanza. Ubushinjacyaha bwo buhabwa ijambo bwasabye umucamanza kudaha agaciro inzitizi za Dr Kayumba. Umushinjacyaha akaba yaravuga ko zigamije gutinza urubanza. Umucamanza nawe yatesha agaciro inzitizi zose za Dr Kayumba Christopher, avuga ko nta bimenyetso yazitangiye. Dr Kayumba yavuze ko n'impapuro yivurijeho ubwazo ubuyobozi bwafungiye bwazimwimye, bukamubwira ko bwabujijwe kuzimuha. Yavuga ko byasabwe n'urukiko, mukamubwira ko urukiko rutabategeka. Aya ni amagambo yabwirwaga n'abapolisi bo kuri kasho afungiyemo ya Kicukiro. Kayumba Christopher yavuze kandi ko DPC, umuyobozi wa polisi mu karere ka Kicukiro, nawe amubuza uburenganzira bwe. Nyuma yo guteshwa agaciro kw'inzitizi za Dr Kayumba, umucamanza yatangije iburanisha asaba ubushinjacyaha kugaragaza neza ikirego cyabwo. Ikirego cyasomwe n'abashinjacyaha babiri bagenda bunganirana. Mu magambo arambuye ku bisobanuro byatanzwe n'ubushinjacyaha, bagarutse ku guhotera abagore, ibyaha Dr Kayumba yaba yarakoze hagati y'umwaka wa 2012 na 2017 ubwo yongeye kugerageza kubikora ariko ntabigereho.
Dr Kayumba Christopher yakomeje guhakana ibyo ariko byose, akavuga ko ari ibicurano byahimbwe hagamijwe kumubuza inzira ya politike kandi ko byazamutse ari uko amaze gutangaza imigabo n'imigambi ye yo guteza imbere igihugu giha bose ubutabera buhamye. Komeje anasubiramo bimwe mu byo ishyaka yashinze ryari rigamije. Ubu Dr Kayumba Christopher asobanuraga ibyo ishyaka ryari rigamije kugeza ku Banyarwanda, umucamanza yamuciye mu ijambo ahonda meza ati Dr Kayumba amwihanangiriza ko nta munyarwanda wamutumye ko mu rubanza rwe yihagarariye ubwe wenyine kandi ko haburanwa gusa biri mu bizikirego ko nakomeza kurengera ajya mu bya politiki iburanisha rihagarikwa. Ku musozo ubushinjacyaha bwamusabiye gufunga iminsi 30 y'agateganyo, nawe asaba ko yabana ari hanze. Umwanzuro w'urukiko nk'uko nabivuze ukaba uri busomwe none ku itariki ya 5 Ukwakira 2021. Twari tubasubiremo uko iburanisha ry'ubushize ryagenze, aho yagarutse kuri ibi bintu bine: kutabona uburenganzira bwo gusoma dosiye, kuba atabasha kwivuza, kuba atabasha kongera kubana n'umuganga, kuba atabasha kuvuga n'umwunganizi we adahagarikiwe yisanzuye bikaba bidashoboka. Ikindi cya kane kikaba ko abuzwa gutegura urubanza yitonze, atemerewe gukora ku rupapuro, atemerewe gukora ku ikaramu, mu gihe undi muburanyi ari ubushinjacyaha bufite ibikoresho byose. Kuri ibi byose kandi akaba yongeyeho ko atakibasha kureba neza, yahumye kubera ko kureba kwe gusoma kwe ni nko guhunyeza. Ibi kandi mu iburanisha ribanza akaba yaranavuze ko yandikiwe gushaka ibirahuri bidasanzwe by'amaso. Ese urukiko ruranzura iki? Tubitega amaso.